ni William the Future. Ndagira ngo nongere nkubwire ko tugiye kongera kureba twatuntu, ariko mbere yatwo ugomba gukora subscribe kugira ngo ugezeho ya magambo y'ubwenge mubone ya buri munsi ava muri the Future Entertainment hamwe na William Future. Ni inama zibigisha, ni inama zibigisha. Mbere na mbere mu buzima bwawe uzajya wita kugira ngo ubwawe utumumererwa neza, ureke kugira ngo ahubwo ukomeze gutekereza kumeze neza. Abantu benshi aho kugira ngo ubwabo batangire kwimeza neza, ahubwo batekereza ku bwabo bameze neza, nyamara sibyo. Gerageza ubanze wo wigire neza aho kugira ngo ukomeze gutekereza kurenza umeze neza. Cyumenye ubwenge, ntuzigereranye n'abandi bantu. Buri muntu wese abafite buryo umukino wawe wo gukina, ntukigereranye kuko ntagunganya n'abandi bantu ubushobozi. Buri muntu wese abashoboye mu buryo bwe. Intambwe ya mbere iteka mu buzima hora ariyo na ya ntambwe ya mbere ihambaye kandi igoranye. Uzabimenye uko utangira kugenda muri ubwo buzima bwawe, intambwe ya mbere izakugora. Ikindi kintu, ntuzijye ucira umuntu urubanza utaramenya inkuru yose, ubashe kumenya wera ari mu bice yaciye mu bice. Yakuze ate, hari igihe barakuze nta muryango, yarabuze akazi, yarakundanye n'abantu bikanga, ubuzima yarahombye byinshi abantu akunda, business yarahombye nta mafaranga afite yo kubaho. Woka buri kuri uri kuvuga ngo umuntu ari negative, umuntu ameze nabi uburyo yitwara, ngo reka tumwitaze ntitumuvugishe. Ibyo bintu biri muri mwe bya bintu byangiza ubwonko bw'umuntu. Kimwe mu bintu ugomba kumenya kuri isi, kimwe mu bintu biremwa no mu biremwa bya mbere bibi kuri umubumbi, ni inshuti ya fake kuryarya, nyamara wigirira neza uri muyifasha. Iyo nshuti niyo nshuti mbi, ni nacyo kiremwa kibi kiri kuri isi, ubugambanye. Igihe uzafata imbaraga zawe ukaziteranya n'igikoresho kibi kidakwiriye, nta musaruro uzava muri ibyo uri gukora. Cyumenye ubwenge ni hamwe na William Future. Yaba ubunini bw'ikintu ari bwo butuma ikintu kigira akamaro, inzovu yari kuba ari we mwami w'ishyamba, ariko siko bimeze. Intare niwe mwami w'ishyamba. Kuba munini, kuba ikintu ari kinini, ntabwo ari byo bigiye ubushobozi bwo kuba ari ikintu kirenze. Waba muto ukaba urenze, cyumenye ubwenge. Ikintu kibi kizahora ari ikintu kibi, ukuri kuzahora ari ukuri, ikinyoma gihora ari ikinyoma. Ibyo ntibizavanaho kukuri guhora gutsinda, cyumenye ubwenge. Isukari n'umunyu birasa, ariko mu by'ukuri ntabwo ari bimwe. Itondera abo bantu wizera, birashoboka ko baba basa neza neza nk'uko ubitekereza nk'abantu beza, ariko mu by'ukuri atari byo, cyumenye ubwenge. Birasa, isukari isa n'umunyu, ariko ntibi testinga kimwe, ntibiryoha kimwe, bikoreshwa habiri hatandukanye. Kandi iteka mu buzima kabone n'ubwo ubuzima bwa kanga, ukabona ibintu byakuyobeye, iteka hora hari uburyo bwo kugira ngo ibyibazo byawe bikemuke. Nta munsi, nta n'ikigeragezo wagiramo haba hatarimo uburyo bwo kugisohokamo. Ibyishimo ni imimerere y'ubwonko bwawe, biterwa ndetse n'uburyo wowe ureba ibintu. Birashoboka ko ubona bari abantu bakize bafite ubuzima burenze bishimye, ariko atari byo. Kwishima ni igihe wowe ureba ibintu n'uburyo kibibonamo. Ntuzigere uhagarika kuhira ubwonko bwawe uhereza ibintu byiza no kubwuhira ubushyiramo amagambo meza, imitekerereze myiza, kugira ngo ubwonko bwawe bwirinde kujya buhora buri negative, ushobora no kwangiza abandi bantu. Niba ubwawe wizera, uzaba icyo wifuza kuba waba cyo cyose muri isi. Fa kuba icyo kintu cyizera ndetse ukaba witeguye no kugiharanira kugikorera, cyumenye ubwenge. William Future. Inama nakugira mu buzima, iteka uzajya ushakisha ahantu ho kuba hakuzanira amahoro, kuko umunsi uzajya uba ahantu hari akavuyo hagutesha umutwe. Icyo gihe nta mahoro uzigera ubona mu buzima, uzabaho buri munsi uhangayitse.
ubuzima ntuzigere ugira ubwoba bwo guhitamo inzira itandukanye n'iy'abandi kabone n'ubwo abandi baba bagenda mu nzira ari benshi ari gihiriri ntuzagira ubwoba bwo guhitamo inzira yawe wenyine birashoboka ko ari wowe wenyine wabuvumba icyo kintu munsi kubera ko uyu mwanya n'igihe urimo n'utakinezererwamo ntabwo icyo gihe uzongera kukibona ntabwo kizagaruka ujye useka wishime nta kintu na kimwe kizakubuza kwishima mu munsi w'useka nta n'uzabasha kugucinege uzamenyera imwe mu buzima ko ntuzigera ubasha kunyura abantu bose ngo umvure banyuze mu buryo bwiza gusa buri munsi birashoboka kuzahora wowe hari abantu ugomba kuzanyura kandi abo bantu akaba aribo bantu bagushima gusa ujye umenya ubwenge ibyo bimenye mu gitondo kimwe ujye ubyuka wibwira aya magambo ngo nishimye kuba ndi njyewe nubwo ntari intungane birashoboka ko ndi umunyakuri kandi koko ndi umunyakuri ndakunda ndi uwanyawe ntabwo niyoberanya kandi ntabwo ngerageza kuba uwo ntari we nta nubwo ngerageza kugira ngo niyemere ku bantu nje ndi nje ntabwo mfite kwihindura ibyo uzajya ubyibwira buri munsi kandi ubikore impuhwe ubuntu ni kimwe mu mpano idasanzwe umuntu aba yarahawe agomba guhereza abandi bantu ugiye umuntu akeneye ikintu kimuhereze umufashe ntuzigere utegereza kugira ngo agushimire izo nizo muwe za nyazo nibwo umuntu bwa nyabwo kandi ubwo bumuntu buba n'ubwo buntu babubitse mu muntu mu gutanga nta kindi kintu ateze ko azabona cyangwa se azishyurwa mu buzima ntuzigere ukururwa n'abantu abafollowers uzabona kuri Instagram Twitter TikTok hantu henshi YouTube abo bantu ntibizagukurure cyangwa gukururwe n'ibyo bintu uri kubona ukururwe n'izina wagize titre wahaye mu kazi kuko uri umuyobozi cyangwa wagize ahandi hantu abandi bantu ubona batabasha kugera muri icyo gihe urimo ibyo bintu ntibizagukurure kuko ibyo bintu ni ibintu bishira bihinduka ahubwo uzakururwe kugira ubuntu ukuri kugira ndetse ikinyabupfura n'ubuntu bwinshi no kwiyubaha gukura ni ukwiga kugendera kure y'abantu bagutera ubwoba ndetse bakubuza amahoro yo mu bwonko bwawe bagutesha agaciro mu buryo bwo kugira ngo nawe ubwawe wiyubahe icyo nicyo bita gukura wowe ugahunga abo bantu bose baguca intege batuma wowe wiyumva nk'aho uri umunyantege nkeya abo bantu bagiye kure n'umwe muri isi w'intungane rero nukomeza kujya uhunga abantu bitewe n'amakosa bagukorera bizarangira nawe wisanzura wenyine muri isi uzacira abantu urubanza gakeya maze ukunda abantu cyane ibyo bintu bizatuma muri isi ubasha kwishobora cyo umenya ubwenge William Fisher uzasekane na benshi ariko mu by'ukuri inshuti yanjye ntuzizere n'umwe muri abo bantu bose kuko umunsi uzibeshya uzababara ndabizi ntabwo ndi intungane ariko sinjya ningingira kugira ngo nkundwe nkunde uzankundira uko ndi nkundira ibyiza nkukorera nunabona nkoze nabi uzampane kwiyahura ntabwo bigabanya agahinda nta nubwo birangiza agahinda ahubwo ako gahinda uba ushaka guhunga iyo wiyahuye uba ugateye abandi bantu bagukundaga cyangwa bakubaga hafi cyo rero ntukajye utekereza kwiyahura ahubwo uzaba usa nkaho uri kukongera bantu mugenda mumvuga amagambo menshi mutuvugaho muzajya mudusengera natwe tuzamere nk'amwe muri kutuvuga ntuzigere na rimwe ubuzima bwawe wibwira ko udashoboye oya ahubwo uzajya ubwawe wibaza ese ibi bintu ndabikora gute bitangire gute jya umenya ubwenge ukora subscribe twidudubira
uzaba umuntu udasanzwe umunsi uzabasha kwiga neza gukontrola ibyumviro byawe icyo gihe nta muntu uzabasha kongera kugushobora no kugucinege byose uzabishobora muri yise ntabwo nitaye kubyo abantu bantekerizaho nibyo batekereza ndibyo cyangombwa nuko nje zinzira nzima ndi gucamo nta muntu nkwiye kubangamira ntabwo uhura n'abantu mu buryo bwa agisida buri munsi aba ari impamvu nzima itumye uhura n'abo bantu birashoboka ko aba ari impamvu yo kugira ngo abantu ari umugisha baza mu buzima bwawe cyangwa se bazakubera isomo ugomba kubigiraho cyumenye ubwenge ntago nite ku by'abandi banoshye kubantekerezo n'ibyo bamvugaho nge nishimiye ubuzima bwanje no ku mategeko yanjye yihariye nihaye niwitega ko isi izakubera nziza kubera ko nawe uri umuntu witwara neza ufite ikinyabupfura ndetse udahemuka urimo wibeshya cyane kuko uri umuntu mwiza ntabwo bizatuma isi nayo ikujye igufata neza ahubwo ibyo biba bisa nk'aho gufata kwitega kinare itazakurya kubera kutigeze nawe uyirya ntabwo ibyo bishoboka kabone nubwo wakitwara neza ukaba umuntu mwiza muri isi ntabwo bizabuza isi kuba yagufata nabi ikakugira nabi cumenye ubwenge ntabwo abantu bose bazashima ibintu byose wakoze oya ahubwo ugomba kwiga neza ko wowe ukwiriye impuhwe ndetse n'umuntu ukwiriye impuhwe zawe ndetse n'ukwiye kujya afashwa nawe kujya guprofita guwe kureba neza abantu kureye gufasha ariko ntuzigire ufasha umuntu uteze yuko azashima cyangwa se hari abandi bantu bazagushimira ntabwo abantu bose bashima buriya uyu munsi naka kanya hanuri hari umuntu wakurakariye kubera ko wahisemo inzira y'amahoro aho kwirwa mu makimbirane n'utuntu tw'utugambo twinshi ukitandukanya n'ibyo bintu byose hari umuntu bikwangira uyu munsi kuko wimere neza witurije buri mwaka utwigisha ibintu bibiri ukwe kumva ngaha nta muntu n'umwe uhoraho abantu bose buri mwaka bacaho mujya mubibona ko abantu bacaho ubuzima rero ntabwo ari ikintu gihoraho ubuzima kandi icya kabiri nubwo ibyo byose biba ubuzima buba bugomba gukomeza abantu bacaho ubuzima bukongera bugakomeza kimwe mu bintu byiza twigira mu bihe bibi nuko tubasha kumenya abantu batwigiraga inshuti zacu isura nyabo yabo isura nyabo nyayo yabo turayimenya ikibazo cy'abantu bafunze umutwe nuko buri munsi akanwa kabo gahora gafunga ikavuga vuga uyu munsi ndimo nkora cyane kugira ngo nzahereze mama ubuzima akwiriye nawe aho uri kora gutyo kabone nubwo aba atamufite erega ufite wese waba uri hafi yawe yaba mama wawe turore ujye ushimira ibintu bibi byabaye mu buzima bwawe kuko ibyo nibyo byafunguye amaso yawe ugatangira kubona ibintu byiza mbere utabonaga ujye ushimira ibyo bintu bibi byabaye mu buzima bwawe ibyo byafunguye amaso yawe kugira ngo ubone ibintu byiza utajyaga witaho mbere utajyaga ubona ubuzima bwawe uzabigujuzemo ibyishimo apana ibintu kandi uzagira inkuru zo kubwira abantu apana gutunga ibintu byo kugira ngo wereke abantu cyo umenye ubwenge ntuzancira urubanza bitewe n'ahahise hanjye ntabwo nyiri mu hahise habe na gato narahindutse cyo umenye ubwenge uzajya wita ku
kwimeza neza no gutuma umera neza aho kugira ngo uhore utekereza kurenza umva uri umuntu adasanzwe ibyo bizakudindiza buri munsi ibibazo bikomeye biza ku bantu biteguye ndetse kuzava muri ibyo bibazo kandi buryo imvura buri munsi gwa kuri abo bantu bakwiriye kuzabona izuba nyuma y'iyo mvura kuko nyuma y'ibyiza haza ibibi na nyuma y'ibibi haza ibyiza rekera kwirukanka y'abantu babi ahubwo abantu banyabiteka ntabwo bava mu buzima bwawe rekera kwirukanka inyuma y'abo bantu wifuza kubagaruka mu buzima bwawe ntabwo nirekwe ku bantu bose buri munsi ndacecetse ntabwo nkunda abantu bagomba kuza banyerekeza